Ikaze mu kiganiro igihe spotlight twagarutse n'amatopic agiye atandukanye aho ku ngingo y'uyu munsi tugiye kugaruka ku munsi wa 23 wa shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda nk'ibisanzwe rero ndi kumwe na bagenzi banjye hari Eric Tony ukurikiye imfura tubaha ikaze murakoze cyane bameze neza bameze neza nta kibazo ego ubwo ndufite ku rundi ruhande nabwo na Jado dukuze nawe tumuhaye ikaze kuwa gatanu ku isaha ya 12 hariya kuri Kigali Pele Stadium ni umukino mbanyuriyemo gato ya mbere yuko wenda mu mungu sesenguzi bwanyu ikipe ya Kiyovu muri match zirindwi zimaze gukinwa muri iyi retour imaze gutsinda match imwe gusa yagurira itsindwe ebyiri inganya enye urumva ko nayo ni ibintu bidahagaze neza ariko noneho iyo urumva n'ibibazo n'iki hari ukuntu wabigenekereza bikagira impamvu ariko mugenzi wayo polisi we muri izi matches zirindwi zose nta nimwe aratsinda yanganyije ebyiri esharara zikubitwa atanakoramo ni ikipe yasoje faze ari ya kabiri irushwa amanota ane na APR kugeza ubu ngubu yo na APR harimo amanota 16 biragoye kubyumva ikintu cyabaye ku ikipe ya polisi biragoye kuko ni ikipe burya ukuntu ikipe zitangira sezo cyane cyane amakipe matoya akuna uvuga ngo iyo agenda atanga prime agira ubushobozi bukagenda bugabanuka niyo mpamvu no mu minsi ya nyuma atenda atsindwa kubera nyine bitwaye neza no gutegura match ejo bundi nabonaga aserutse ko ntabyo amijana ku ijana nabonaga umuyobozi wa ligue uyu nguyu Yusuf Haji Mudahira navuga ko ngo match imwe ishobora gutwara na miliyoni 5 urumva gutegura match biragora bituma ikipe imwe hari igihe zitangira ndetse imwe hejuru byagera mo hagati ukabona itangiye gusubira inyuma kubera ubushobozi bwabuze ariko polisi siko bimeze polisi ifite ubushobozi buhagije polisi ifite abakinnyi bafite experience bench niyo kipe makipe ari mu Rwanda ifite abakinnyi batwaye shampiyona kurusha izindi ni ukuvuga ngo utangije ibikombe by'abakinnyi bari muri polisi batwaye nta yindi kipe wabona yabitwaye kuko abafite byinshi ni nk'ubu abakinnyi ba APR bafite ibikombe bine ko ndumva ntawe ubirengeje biheruka n'abanyarwanda kinisha hari igihe cyageze gifite umwanya wo kubareba muri nasionale ariko ukuntu faze turitangiye byose reka bya hasi bamwe bavuga ko icyo ngicyo ari cyo cyabaye ikibazo bwabyo abo bakinnyi bafite experience n'umutoza ufite experience ubwo haje kwitana baje kwitana ba nyirabayazane nibo utuma dutsinda ngo nibo utuma dutsinda kuko mu minsi ishize cyaravuzwe igihe kirekire ko haje kuza umwuka mubi ikipe ya polisi hagati y'abakinnyi bakomeye n'umutoza aho ni ukuvuga ngo yagize imvune mu hino kunyigeze no kuri match wavuzanye ngo ntabwo ahagaze neza birangira polisi icyo kintu byarenganye kugira ngo ringa birangira yisanze umuvirizi yita kumva ikipe iri pretende yo gutwara igikombe ikaba yamara imikino irindwi itarasinda mu match rimwe rero ntabwo bibaho ubundi none ikikwereka nyine ko ari ikintu nyine gitangaje hejuru y'ibyo baratabajya ku mukino ni uko nta reaction yabaye ubundi normal ikipe yashakaga igikombe ari ikipe yindi iyo ari yose ikamara imikino irindwi itaratsinda match nimwe none no kunganya bafitemo draw ibyo ngo yatangije match eshanu muri zirindwi hari ikintu cyawe sinzi wenda umutoza yakwirukana sinzi ko byagenda ariko hari ikintu cyawe ahida umukinnyi abakinnyi baragenda ahida ba nyiri cyangwa se umutoza aragenda cyangwa se abayobozi baregura
amakipe yose afite gahunda yero gena Rayon Sport yakose yakoze APR twigeze kuza mu karuka cyangwa crise abakinyi bacuye n'umutoza ukicyaho kabahuza inama zibaho zicicika nabwo ati nabo ntibirenga ibyumwe bibiri bajyaho kana kora na frame na press release ngo nakizo gihera gato ya Shebob n'umutoza bamwe bakamukinisha bibiye kuri match cyane bashaje sha fazare kugira ngo iyo tension bayigabanye ariko police gabye icyo kintu cyo kujya muri tranquility ibibazo birahari biragaragara uno muntu utari mu ikipe nagana ngo bamenye ko hari ibibazo ko nakiri cyaho cyatumye batakaza bena kakage ariko reaction kabo kuri match rero ubwo ya Kiyovu Sport police ni ifite urebye hari ukuntu Rihanna bikoze kuri yatsindaga APR kuri cya gikombe cy'umunsi w'intwari izi kipe zikomeye n'undi zanditse sikwadi zikomeye ziba zishaka kugarukira kuri match niri buze kuvuga niba maze bikinira imbere adatsinda bari agatsinda amagaju abantu ntabwo ari buze kuguma mu mutwe ariko ubu avuze ati ngiye gutsinda Rayon Sport ngiye gutsinda APR cyangwa se kiyo mu kipe akomeye yayitsinze bitewe ngo polisi siko yagarutse yatsinze kiyo wenda bitatu mu rugero polisi yagarutse mwagiye twe neza nk'umukino wa Kiyovu Sport kandi nta kwitwa neza abari ya mikino isa nkaho iri buze gusiga izina numva ko iki kibazo kizera kugora Kiyovu Kiyovu nayo byose ikipe nta mamacha akomeye yitwara muri zeri mace yiteguye mu bushobozi bwa bukeya twashyize akanyeri ejo bundi ifite ibibazo ariko wenda bakora ibya mikoro na transition yagombaga kuba kugenda kose nyuma yo kugenda kwa Rivenal ariwe watangiye sezo ibyo bibazo byose bihari biraza kubira na polisi wa kuri motive kugira ngo itsinde match ikomeye yongere yigarure ku bwanjye nahita mbona ko wenda polisi kera kabaye ishobora kuzwitwa neza nta gihindutse rwose umukino ni umunsi yawe utsinda hanyuma Tony dukuze warahereza amahirwe ikipe ya polisi FC dukomoze gato kuri Kiyovu urabona yacecetse ubukene bwinshi urabona ko nyine n'imeze imaze nk'aho imaze kwiyakira uvuga ati make yacu tuyakoreshe ibishoboka mbese nyine ni ugukora ibishoboka iyo hari ikintu twayitegaho ariko by'umwihariko uyu mukino umuntu ahagurukiwe ajye Pele Stadium yiteze iki cyangwa se n'iki cyo kujya kureba muri uyu mukino kuri uyu mukino nuko nta mufana navuga ngo witezwe ndavuga abafana benshi birashobora ko uyu mukino biza kugorana ko wabinze n'abafana 500 nubwo uza kuba mu masaha y'umugoroba abantu basoje akazi yabo binjira muri weekend ariko bishobora kuza kugorana kubona abafana bijyanye n'uburyo Kiyovu Sport bayeho muri iyi minsi bijyanye na polisi nk'uko mwarimu yavuze n'ikipe navuga nibyo dukuze byose yavuze n'ikipe idafite pressure n'ikipe idafite abafana ku buryo biteza ikibazo ni hagati y'ubuyobozi n'umutoza n'abakinnyi byaba ngombwa n'ibiya n'ikibazo hagati yabo n'ubwo umusaruro utameze neza kuri Kiyovu Sport nanjye nanyuranye na dukuze navuga ko ariyo mpa amahirwe ati kubera iki ndaza kubijyana nkurikije uburyo yakinnye matches zikomeye kuko ikibazo cy'ubukene ntabwo ari ubwambere huye nacyo muri mwaka w'imikino ni ikibazo batangiranye nyuma y'igihe cya final nuko dukuze yarabivuze ariko wabonye ko ikiri ku imikino ikomeye ahandi navuga ngo aho igomba kugaragarira nayo iragerageza ikagaragara bakinnye na APR banganya igitego kimwe kuri kimwe bakinnye na Rayon Sport nayo baranganyije ubona ko ni ikipe igerageza kwizirika no mu gikombe cy'amahoro uburyo yavuyemo wabonye ko yavuyemo kigabo yaratsinze ariko intsinzi yabonye ntabwo yari yihagije ku buryo ishobora kwisipota kugira ngo ibe yakomeza imbere ya Gorilla nayo amahirwe yo kuba yakomeza gusa wenda ahubwo umuntu akaza gutegereza akareba ngo nuhe mutoza uza gukora ikinyuranyo ni mashami ashobora kuza kuko njye namaze kubona ko mashami ikibazo gishobora kuba ufite ikibazo cyane muri polisi ukurikije sikwadi afite abakinnyi benshi byoroshye guhindura yego wenda muri defense ubona ko afite ibibazo ibisubizo bikeya nyuma yaho na Samuel ahagarikiwe ariko ahandi mu kibuga hagati mu gusatirizi afite shuwa nyinshi uyu munsi byanze kuri uyu mukinnyi runaka niba ari maje afite abatayizamu bangahe ashobora gukinisha nubwo nuko kubona ngo Peter Gabriel bamuhaye ikiruhuko cy'amezi atatu kubera gupfusha mama we ukibaza ikipe itanga ikiruhuko cy'amezi atatu hagati mu mwaka w'imikino yego nibyo nyine igikombe cyabo barakibonye ko baratwaye igikombe cy'intwari nyuma y'imyaka nk'ingahe baheruka gutwara igikombe cy'amahoro baheruka 2015 ariko nanone bibaza intego z'ikipe ni izihe iyo kipe irashaka kugira usanga nyine niho nanjye nahereye nk'amahirwe Kiyovu Sport navuga ko Kiyovu irambisiye cyangwa se ni ikipe ifite igitutu ishaka kugira icyo yerekana kurusha polisi tubona ko
muraruma cyangwa se mu buryo bw'imbaraga ntacyo ntacyo bagiharanira. Okay, ubwo rero abagabo turi kumwe nuko nguko babyumva kuri uyu mukino wa mbere, ariko by the way hagati aho ngaho umunyezamu kipe ya polisi Kwizera Janvier bakunze kwitera ihungu we ni nkaho sezo yarangiye azamara hagati ibyumweru bitanu n'umunani adakina kubera ko yavunitse urubavu. Nahoze mbona muri raporo y'umuganga ivuga ko ari urubavu ngo rwa kabiri rw'iburyo nirwo yavunitse. Ubwo urumva ibyumweru binani n'amezi abiri hafi nawe sezo ye isa nkaho yarangiye. Ubwo Rukundo Onesme na Provisi baragumya babigenderanye cyane ko Police FC ikiri no mu gikombe cy'amahoro kigeze muri kimwe cya kabiri. Hanyuma undi mukino utegerejwe ni kuwa gatandatu, Etincelles nayo imerewe nabi izaza I Kigali gusura ikipe ya APR FC. Abantu bari kwibaza iyadere izahagarikwa nande kuri juru ya 2023 nubwo ifite 2022 kuko igifite ikirangantego cya Etincelles cyashyizwe mu kuwa gatatu tariki 28 aricyo igomba kuzagikinira. Ni Etincelles igomba kuza etoile nicyo kirangantego na APR ifite. Ni Etincelles igomba kuza idaheruka ibibazo bimeze nabi. Ejo bakoze inama kuka raporo na k'umuntu w'irubavu ndi yakaramye imyanzuro y'inama niba ariko nayita ariko ni muyafari krebe kuko wabonaga yandika bimufunaga kuko yavugaga ngo baratubwiye ngo na perezida Inoke yari ahari. Ni Etincelles iri mu bukire bukomeye kuko iheruka ngo abakinnyi baheruka guhembwa mu kwa 11 niwo mushahara baheruka. Ubwo kuva icyo gihe bimeze nabi, ubundi nga karere kabahaye miliyoni 120 none mu gushira kare birangira bari ukuntu baganire n'akarere kabungira izindi 80 nazo rwose ngo bashobora kuba basigaranye nk'eshanu. Mwabibonye ko hatangira ukuza ibihuha bishobora kutaza I Kigali gukina na APR kuri uyu wa gatandatu. Ibintu nk'ibyo ariko ikiriho ubuyobozi bukomeje gukubita inzu ibipfunsi haba ku karere haba ku ntara, mbese mu by'ukuri bari gutabaza bagati izi june zirindwi zirarangira gute nitugira Imana nitumanuke Etincelles yo tunyuze wenda muri iyo situation irimo. Njyewe ku giti cyanjye ntacyo nyizeye imbere ya APR, ahubwo ndabona umwanya mwiza wo kuzamura umubare w'ibitego. Ni ikipe Etincelles ni ikipe ikunda kugora APR, ikipe ikunda kugora n'amakipe yose ari ku Irubavu. Urebye niko dufite ku makipe akomeye Irubavu usanga ari nziza mu myaka nk'itandatu usanga izayitsinze ari ntabwo gakeya niba ari nk'insinzi niyo mpamvu nk'ejo muri APR batsinda hashize nk'imyaka nk'itatu batatsindira ari Irubavu. Ariko njyewe mbona hari ikintu cyabaye cya misi management ku ruhande rw'ikipe nka Etincelles uretse ko n'amakipe y'uturere ngiye nkunda kubiyashinja ukwisanga muri bino bihe buri mwaka ntakora ikintu cyakubaho burya krizi ba ku bantu bose bagira amakrizi amakipe uko bikoze nagira amakrize ariko krizi buryo bakora imyaka ibyo byagenze gute uyu mwaka birabaye umwaka utabirabaye bikaba imyaka icumi n'ibintu bimwe hari amakipe yabizwi ko atangira shampiyona buri gicumi niza nuko wenda ari mu cyiciro cya kane nk'uko izamutse umuntu nawe azi ko nizamuka rwose mu kwa gatatu niza atangira kubibazwa ntamuhangana ko ngo Etincelles ibibazo ntibijya bibura ukibaza iyo mibare ihoraho ya buri gipfa buri mwaka igapfa kuki aticarwa ntibashakirwa umwanzuro kandi bafite miliyoni ijana wenda zo impamvu ari ijana turi kwibaza iki kibazo aheruka gukora inkuru igaragaza uburyo hari n'ikibazo mu mikino y'amakipe kuko ni hahandi mu kugura abakinnyi ni hahandi mu kubahemba reka ko niba ubonye miliyoni 120 zishobora kwinjira inyungu 80 ufashe uburyo ukavuga ngo wenda mu masare mpemba mu mishara nk'abakinnyi nta muntu w'uburenze 300 ndakoresha abakinnyi bari hagati y'ibihumbi 100 na 300 ugakora ku buryo nyine ayo mafaranga ufite bishobora guhura ntabwo icyo kibazo cyagaruka mu mwaka umwe ngo kigaruke no mu wa kabiri ntabwo byashoboka niyo ngibyo nyine kubwira ngo kutagira nyine mu management bihora biri aho ngaho Etincelles iramutse bakutse umwaka nabwo wavuga ko imikino myinshi yagombaga gutsinda yarayinaniye ubona ko nta n'ingufu mu mwaka ushize wabonye ko bashyizemo ingufu muri faze retour bahita batsinda ubona abakiriya abana ariko ubungubu urareba ahantu byava bikanga umukino utari motive biragoye ko yagutsindira ntacyo ubwabyo aho kugira ngo uzane umukino uhemba miliyoni utayibona uzamara amezi atatu atayabona wazana ibihumbi 100 cyangwa 200
ahora buri kwezi akayabonye kwaba yarasinye nuko yemeye arakina n'umuntu akina neza yitanga n'uko akore cyose kuri Etincelles ariko nkeka ko uko bizagira kose umwa ukizavamo baba ku cyo cya kabiri bagwa mu cyo cya mbere byakabaye kera kabiri kose gira isomo n'uko akaba umuntu wajya kutegura kuri amafaranga bafite kuri budget abantu bose ugenda kuri iyo budget iharaka buri bagendera uko ibi ngibi ni cha competition nicyo gice cyo kugira ngo ishobora kutaza uretse ko nyikoye na bizaza Shogutas, or Ida Mutage, no Jarish competition. Namachiba, when are you? Italian movie of Giza. Moko, why were Yatans and Monotaka, Itagoma, where at Tans? We gave another competition, Yamachipe at the Mizanis at the Star. It is everyone a cheap at Terry Magamurugo, Kubera Kazum wrong with our Jambirance. As we tell Magamurugo, query wrong with our Jambirance. Where would it enough? Nyamagira kugira gute wanguhitana ba mwana ni wo ugomba kwigura ni wo ugomba kwigura bikarangira ikindi turemaga ngo bikwereka ibibazo nyine ifite ku buryo rwose byewe nk'uko ariko moje APR ishobora no kuyikina kwa APR nayo ikikeneye gukomvenka yari imaze iminsi itwara neza itsindamukura iracyakeneye kwigarura abafana ibigaragaze ko yaje noneho by'umwihariko irabizi kwa buri gihe gito cyane gukina derby ntabwo wajya gukina derby uri muri modi itari nziza utarimo uratsinda I'm going to go to the house. Igikora n'ikipe ishaka gutegura umwuka mwiza kujyana kuri derby mu gihe tense bifite ibibazo byinshi cyane ibintu byo yiteshye cyane hanyuma turi iyi match yo ndumva tutahitinga kuko kabije kuba sanze n'ikipe hanyuma ahubwo reka twerekeze I Nyagatare niho Rayon Sport kuri iki cyumweru irabiri yagiye gusura ikipe ya Sunrise imwe navuga mu makipe ubona ko kuva umutoza Jackson Mayanja yaza ameze neza bahise banamufatirana umwongerera amasezerano yari kurangirana n'uyu mwaka bamwongera ndi ubona ko banyuzwe na serivisi Jackson Mayanja ari kubaha ziganjemo no kubazamurira abakinnyi bakiri batoya ni Sunrise duheruka kubibona nabwo kuri APR navuga yirangayeho I Kigali irati bitego byinshi uburyo bwinshi cyane nubwo byaragiye itsinzwe igitego kimwe ku busa ariko munaga ari ikipe yakinnye ni ikipe nanone izwiho kwihagararo iwayo iyo polisi yaratsindiwe ejo bundi ibitego bibiri ni match irazite Rayon Sport nayo iheruka gutsindwa na Musanze ryaze bikunze yo kubera ko none ibintu byayo ibi bijyandana n'abafana no kujya muri mudu nziza yo mu gikombe cy'amahoro nayo ubwo ni match rero no twakwitega n'iki kuri iki cyumwe ibyo byo byose no mukino za kugutandukanye no wabanje twabonye warangira ibitego bitatu ku busa niba ntibeshye mu hat-trick ya Ruvu no mukino za kugutandukanye kuko no mukino wa ubanza abereye Kigali nuko warubivuze wo kwishyura giye kubera Nyagatare na ikipe ya Sunrise kunda kwihagararaho cyane kuri nge navuga ko no mukino ushobora kubonekamo resiste uyu munsi bamwe tudashobora kuba dukeka gute mbere yuko wenda mvuga ngo iyi kipe ishobora kuhagaze gutya cyangwa gutya na gutya kuri njye ndabona mbere yuko ngeraho mbihengekera bijyanye n'ibyo noza kongeraho umukino uri kuri 50 mbere yo gutangira ntabwo Sunrise ijya kuza kuba insina ngufi kubera ko ari ikipe igiye guhura na Rayon Sport y'izina ntabwo Rayon Sport biza kuyohera kuko igiye guhura na Sunrise iri imbere y'abafana bayo kandi noneho no ku kibuga cyayo uyu mukino impamvu nabivuze nti ushobora kubonekamo umusaruro abenshi baza gutungurwa cyangwa se bakeneye kugira iki ndaha amahirwe ikipe ya Sunrise kubera iki ikipe ya Rayon Sport ni ikipe muri iyi minsi ubona ko tugeze kubivugaho umukino wasaga n'ubakiye kuri Ruvumba ibyo bintu mwaranabibonye kuri Musanze mu mbindi uko umutoza Jireme atagerageza gukora mu kibuga hagati ntabwo biri gukunda neza ko abuza bwa busatirizi bw'ikipe ye n'abakinnyi bo hagati bashobora kumwakira umukino bashobora gukereya uburyo bushobora kubyara ibitego n'aba bakinnyi be bashya abataka ikipe ya Rayon Sport yazanye ngo babubyaze umusaruro aracyarimo ikibazo mu gihe ku ikipe ya Sunrise wabonye ko n'umutoza Mayanja yabivuze nibyo Rayon Sport ni ikipe y'amateka
ariko nabone ikipe idakeneye kubaha uwo agiye guhura ari wese ni ikipe bavuze ko yanahindutse twarabonye ku kibuga bakina n'ikipe ya APR navuga ko nayo ikipe yari nziza niba ntibeshye niba amaso yanjye atarabonye ibitandukanye n'iby'abandi niyo kipe yakinnye neza itera amapoto igira iki ukabona ko byarashobokaga ko ishobora kubona umusaruro urenze kuba yaratsinzwe byibuze we bigacyura n'inota rimwe mu gihe byari kwa bikundi no mu rugo ishobora kubikora ko no mu mukino yewe wari wanabanje bakeneye na APR mu burasirazuba mu kwezi kwa 12 niyo atari kwa 11 mu mpera zako nabwo bonago ni ikipe nziza byasabye ko ni penalty yakoze ikinyuranyo mu minota ya nyuma sandi nice ishobora kuza gutungurana mu mpera z'iki cyumweru nabwo ko mu bintu abantu bashobora kwitega mu mpera z'iki cyumweru cy'ikintu bagishyire ku ruhande kimwe nuko na Rayon Sport nkuko tukuzigize kubikomozaho nayo irabizi ko urugendo rwabo rugana kuri derby niyo izakira iyo match ya APR sinzi uramutse utsindiwe Nyagatare guhera gutsindwa na Musanze niba wabutegereje kumufana wa Rayon Sport muri za miliyoni 20 na byibuze abantu nabwo ngo wabateganyije muri bije baba ngo kuri match ya APR tuzinjiza yangaya wabutangiye gutekereza ko amafaranga aza kugera kuko hari abafana hita bacika intege icyo gihe APR niyo mukiwe yatsinze ahita ajya mu minota 10 yewe bari bazo ku kipe ya Rayon Sport nyika ko nayo uko yabigenza kose iraza guharanira umusaruro mwiza Nyagatare nubwo kuganje nemeza ko kubona bizasaba kwihakuye ibintu byo bitaza kuyorohera pe ni mikino ikomeye cyane hanyuma wenda tugenda tugana ku musozo reka tugaruke no ku mikino isa nkaho iri hasi mu makipe arwana no kutamanuka hagati aho ngaho ku match ya Kiyovu na Polisi irabanzirizwa na AS Kigali na Etincelles y'abantu benshi bahamya ko yamaze kugenda pe amanota 13 yarangiye aho shaka yari ajeneri kandi aravuga bateta ariko igiye gukina na Muhazi yari zo mu burasirazuba wenda Muhazi nta kibazo ifite cyo kumanuka ishobora kwiharira ariko iyo byabahaye ibyabaye bigaragara ko na n'ubuyobozi nibwo ni ntara muri rusange ariko ko tubivuga isa nkaho yarangije kwakira ko ekipa ya Etoile yamanutse kuko nta kuri no gushakishiriza hirya no hino ngo barebe ko yafashwe ni kwako logo ati byarangiye reka twakire kizakurikira ariko bisa nkaho yamanutse mu gihe si Kigali ni ikipe yazutse cyane cyo kuri no ikipe ya mbere muri fase y'itoro muri y'itoro muri y'itoro kabisa ko z'umutoni rwa y'itoro yafashe kuva umutoza Gibuka Sayaza amaze gukora amanota 16 Yes, yeah, in my chip. Keep the sons, and no, but you can manage one. You want this again, you want to get the rest. Yes, keep him to a good job. Yes, sir, I eat quite a bit. You want to get a little bit of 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 a cyane ya Kigali nyine igaragara ko yikuba kabazi y'umwaka utaha kuko nta kindi kintu wenda iri guharanira gutegereza ko umwaka utaha yaza ari ikibikomeye ubu yarangije gusa nk'aho yabaye yasira ko itazizamuka ndetse ko abantu benshi banahurizaga bavuga ko itashobora kumanuka ubwo ni ushaka gukomeza gutanga ibirori ku munsi w'ejo izabikomeza n'umwanya wa kabiri rwose urashoboka cyane indi match hari Gasogi na Marine aya makipe bazakina ku cyumweru Marine za biri Kigali ni Gasogi zakira harimo difference y'inota imwe gusa Gasogi ya 10 ifite amanota 26 Marine ni ya 12 na 25 kandi ubwo niko Etincelles ya 15 ifite 22 difference y'amanota nayo hayo na Gasogi atatu hagati na Marine match yegeranye cyane Machezi aba uretse nyine twari ase nka gisigaye ubundi ari makipe yose aregeranye no kugira no kuyambere uriya niyo mpamvu ubona polisi irimo akanga gahita wongera ikamanuka waguma gukora yazamutse abaye ya kane gute zari Kigali ziri kujyana zigana hafi amakipe asa nkaho yegeranye ku manota yose cyane cyane rero nk'ayo makipe ni amakipe tuzi ko abantu baba bakubwira ko adashobora kumanuka yaba Marine yaba ikipe ya Gasogi Gasogi by'umwihariko yatandukanye n'umwe mu bakinnyi bayo nayo ni inkuru abantu benshi bayikurikiranye cyane cyane muri faze retoro bigaragaje ko faze yatangiye ubona ko tutibaza niba twabonye umwaka wabanje mu burasirazuba ariko yari yatangiye gufatisha yitwara neza yagiye ubwo yiyongera kuri mayipango wagiye bivuze ko hari abakinnyi nabo bagenda bava umwe ku wundi umukino wo kwishyura n'abandi basezerewe nk'aba jumeko gusa stili ni Gasogi igomba kukonvenka ikaba ikipe kuko yahoze yari amakipe
nubwire muri cyo cyangwa cyo cy'amahoro kereka niba kuzagitwa kuko nibiri ishyire amatsi cyitwaye twakagirwa sezon biyagize naho nshobora kwisanga yagize mu masezon biko gaza mu kimicyo cy'ambere uno mwaka ni ubundi mbere yatangiraga neza we nikatakaza amata muri cyanyuma ariko none yaratangiye nabi nubwo ntagihagaze neza nubwo n'ubundi nukongera kwibona mu biragoye iragoye marine rero ubwo marine rero ni ikipe isa nkaho yabaye ikipe ifite abakinnyi beza umwaka wongeyemo amazina abaswari n'abakinnyi barigeje aho bakinaga muri APR bari banakorera bari baramejwe na APR tuzi ikimenyereye ejo bundi rukaba utsinda rwose itsinda kiyovu ikosoye rwose cyane ikosoye ibyo bitatu byihuse urumva ko ni ikipe iri muri morale ku buryo rwose ikipe yagasigirebye nabi ishobora kwisanga itsinda rwose ishobora gutsemba rwose hanyuma rero mbere y'uko tugara ku musozo reka wenda tubanyuriremo imikino yose y'umunsi wa 23 ku wa gatanu ku isaha y'isaa 9 ayisigare irakira Etincelles nyuma yaho wasoze umukino wa Kiyovu Sport na Polisi mu gihe ku wa gatandatu mukura Victory Sport izasura Bugesera mu Bugesera ni mu gihe kandi Gorilla izakira Amagaju ngo birumvikana ko bazabanziriza umukino wa APR na Etincelles ku cyumweru hari Musanze na Muhazi Sunrise na Rayon Sport ndetse na Gasogi United na Marine ngayo nguko ni nuko gahunda y'i weekend iteye muri championnat cy'icyo cy'ambere mu Rwanda reka twe dusoreze anga ubundi nakagaruka n'izindi ngingo nyinshi zigiye zitandukanye iki kiganiro cyitwa igihe spotlight ugisanga kuri YouTube channel ya igihe sport mukomeze mudukunde mudukurikire kandi mwibagirwe no gusoma amakuru atandukanye kuri igihe.com